Nice to meet you, Sari. Allo? Chouchou, baby, t'es. Mais neza. Chou, wari warambuze kuri telefone maze iminsi ndwaye. N'uzo wa munsi njya muri salo. Nateze moto. Inkura hasi umutwe biba bimeze nabi njya mu bitaro. Umve ngo ubu nta n'amafaranga mfite ukwezi kwashize mabuja yisubije. Aya ntanze aho kwa muganga yose. Nukuru mpaye nk'icumi wawe umbyaye muri batisimu. Ejo. Ariko shari wanjye ndagukunda mwa. Ikibazo buri ejo nimbona aka message nzahita nkuvugisha. Oya ariko message se ntago ari ituma nkuvugisha nyine turakomeza tuvugane ejo nimbona aka message bizakarusha se wowe n'ubyumva. Serusina n'ubu urakibereye hano koko waje ukamfasha akazi. Esha nari ndi kuvugana n'umukunzi hano. Birabaribyo ushaka ko ngufasha iki se nyine twanuri imyenda turebe n'ukuntu twajya gukoresha shaka uri wogiye no kuri telefone ntabwo ubuza amakuru ayahe makuru se aba tombora yagarutse reka sha yombere ati tombora yagarutse none harimo televiziyo harimo telefone za taci harimo inzu harimo radio birushije umva mukiri nkurikije ukuntu nabonye ari umunyamahirwe shamwazi nushake rwose biriya byatombora ubigumemo ibaze utomboye inzu uzi ntomboye inzu wowe ntabwo wangerera mu nzu yanjye njyewe najya nzanamo abakobwa beza baraba babisi b'inzo
bisi b'inzobe bafite amataye bazi kugenda nka mabuje beza nyine suretse ko ndurukara ubona nari umusirimu aya reka reka mabuje ashobora se mabuje ubona ari iki akora ngiyewe ntakora hari byo ko utashobora shari zirabazita imbaraga z'amafaranga uretse gakore nani none uko naba yigendesha ntabwo abishobora nabisha sungura kujyana mu nzira kera kuri cyaje igikombe kizana mbanze nkwemeza ko namwe cyane ah zana hano sawa agashira nk'iminota 5 atari yongera kuba none aho ndi kunajya mpamagara ntago ari nkawe winjije inkandagira bitabuze Lucia Lucia wasamaje nawe Lucy Lucy nange nka sitaba wose wabaye nge nitarame mabuja shira supra ku meza nge mfata amata nshire amagasukari gake nurangiza umena zira capati z'amazi yes ubwo ko cyane cyane agenda nawe ndebe fasha fasha mere asoka nyine yigize neza ayakeneye ayekeje bose bose yakora kugira ngo akagenda aha akiri rushwe tujye hanyuma ibana ukunda wasanga mugana agiye kugera bagiye kugera hano ndi hano kumunsi mperutse kuguhutaza utashye ufite ikimwaro nibwo naje hano rero kugira ngo ndebe nshimire ineza yanjye nshimire ineza yanjye Zari, nice to meet you. Mm-hmm. Nice to meet you too. Okay. Mwana mwiza. Yaranzaniye na koko. Yego. Okay, nacyo bitwaye kandi bari sawa. Yari inshuti burya impano ziba zifite agaciro. Njye nihutaga ariko narebe tukutanye nayo ngiye. Nta kibazo. Reka mba ariko bigire umunsi mwiza. Hari umunsi mbitewe. Ubundi wari watinze gutaha. Kugeza ubwo nza kugutora. Gutaha ariko nasoje. Ok. Nacho, por ahí, como un lambo.
guhutaza abantu. Umugozi mwashya ari kumwe. Karabona. Ariko ko nta n'umwe muri mwe urazana agatekere ko gusubira gusura mushiki wanyu wiya bimeze gute? Mama, icyo gitekerezo rero nanjye nari ngifite ariko muri iyi minsi ndi busy. Kazi ni kenshi cyane. Ahubwo se Kevin nta kuntu waba ugiyeyo muri iyi minsi ukaba umudusuriye hanyuma ukamubwira ko tuzaza mu minsi ya vuba. Ibyo byo narebye umunsi w'ejo nagiyeyo. Ahubwo se ikibazo bari ko mba mbona ibintu byose babyifitiye buri muntu agiye yabashyira iki ko napfa no kugenda ubwo kuboko. Ibyo si ikibazo n'ubundi ntabwo wagenda n'urutwe gusa. Ahubwo numara kubipanga neza uze kumbwira ngo w'amafaranga nabonye muramu wacu akunda ikere cyane. Hanyuma ubwo wanyura nko kuri karere ukamuhamagara ukagukopeza akakubwira iyo akunda hanyuma ukayigura ukagenda uyimushyiriye ukaba dusuhuriza ukabwira ko mu minsi izaza tuzabagera. Urakoze mama. Naho ubundi ndabona amasaha yanshitse ntagereho rwose ndumva nzifite nsamwirirwe. Oda ndetse gato karame mama buriya nta kuntu washaka kane muri iyi minsi ugahuguka tukavugana kuko ntibari cyo nifuza kukubwira. Hari ikibazo se mera bigabo ntacyo nakwimura bizi. Cyawe urugendo rwiza mama. Nizere yuko Imana nakoresha we na madamu yaguye neza sibyo byiza se? Byagenze neza no kurushaho kubera ko imigambi yawe yaragupfashe. Ahubwo nakugira inama yo kwiyakira ibintu ukabyihorera kubera ko ntabwo ari ibyo nta nubwo byaguhira rwose. Nzegaka mba witegura kwiyakira ari wowe ahubwo kandi witegure n'ibyo ngiye kubikorera. Wantwara iki se sha? Zari ko ntacyo wantwara pe. Ntacyo wantwara kubera ko buriya umujinya w'imbwakazi ushirira mu izunguza ry'umurizo wayo. Umve nkubwire bigakora kuba ishoti naguteye yafashe ipoto sinsinda igitego ukaba uri guserebura mu mwanya nakagombye kuba ndi guserebura ari njyewe. Ntabwo bivuze ko izamu ryawe ritava. What do you mean, bitch? Wait, as soon as possible, we will see what I mean.
icyo nakubwira cyo ni njyaru bitre gusa nago nzagusifurirana nago nzagusifurira nabi zakoresha uburyo ushoboye bwose nibibona kana sinabyaye saza ariko ngutsinde ndakubwiza ukuri ntabwo urusaku rw'imituru uzi nka gushoka ngo zinywe amazi